kumubona gahita bafuka. Niyo mpamvu narimvuze ngo gukorere igituma bakizwa. Utiriwe uvuga, hari n'abantu hano bifitiye amagambo make, hari n'abantu bigirira isoni. Imana igukorera ikintu kitazatumuza no ku ruhimbi, bazakirebe, bagisure, bagikoreho, bakizwe. Mbasabiye uwo mugisha muri iri teraniro, n'ababuze aho bicara n'abari inyuma, mbasabiye uwo mugisha mu izina rya Yesu. Bakirebe, bakizwe. Ok, numva nk'ayo magambo ntabwo agoye. Ngenda njya mvuga ngo bakirebe, bakizwe. None ngenda njya mvuga ngo bakirebe, wowe uvuge ngo bakirebe, ubwo urumva ni igitangaza kirebeka, ni igitangaza gifatika, ni igitangaza umuntu akoraho, ni igitangaza gisurwa. Bakirebe, bakibone. Haleluya! Iyo niyo nyungu igiye gutuma Yesu akora, nuko ashaka ko bakizwa. Kandi icyo nicyo dushaka natwe. Aho Yesu adafite, ibyo Yesu adafitemo inyungu ntazabigukorere, ibyo azabonamo inyungu ze azabigukorere. Nta magambo menshi Lazaro yavugaga, ntayo baramurebaga bagakizwa. Cya kabiri, Imana ikurinda inama mbi. Nababwiye ngo murakizwa no kuvuga amen. Imana ikurinda inama mbi. Nubwo Lazaro yazutse, abatambyi bafite inama mbi. Kandi ikintu cyambabaje mbabwiriye muri iri teraniro, ni ukubona iyi nama yarakozwe n'abatambyi. Abantu bakwiriye gutegura igaburo ryera, abakwiriye gutegura umwanya wa Lazaro bakamuha iminota 40 yo gushima, nibo bakoze inama yo kumwica. Nibura si abasirikare bo kwa Pilato cyangwa kwa Herode, abatambyi kweri nibo bagombye gukoresha inama yo kwica Lazaro. Imana ikurinde abantu bayobye, Imana ikurinde abantu bayobye, Imana ikurinde abanyeshyari. Abatambyi ya mujye musoma Bibiliya mutananiwe, mutanayicuritse, muyumve neza ngo ni uko abatambyi bakuru, urumva si n'abatambyi boroheje, bakuru bajya inama yo kwica Lazaro, urumva bashyizemo n'ingengo y'imari, bashyiraho na bajeti, bari mu nama buri wasanga hari barimo banarya, bari kwiyakira, harimo n'ingengo y'imari. Baricara bati ku murongo w'ibyigwa kwica Lazaro. Ngiye kubabwira ikintu nagihishuriwe n'ijuru ndimo sengera iri teraniro. Nasomye Bibiliya, nshaka ahantu abatambyi baba barishe Lazaro, nsanga mu butumwa bwiza bwa Yohana ntabirimo, mu byakozwe n'intumwa ntaho wabona, kugenda ukageza mu byahishuwe nta hantu hagaragaza ko iyi nama y'abatambyi yagezweho ko Lazaro bamwishe. Mu mpere Yesu amashyi azikurinda ibyo yazuye. Lazaro yapfuye ze imigambi y'abatambyi yapfuye ubusa. Kubera iki? Kuko uyu mwami w'abami dutaramiye muri uyu mugoroba, museruka rukambye akaba mbabazi rukundo,
akaba inkinjurira ngabo iyataramanye natwe buri gihe duserukana insinzi aravuga bikaba yategeka bigakomera yadukuye mu matanura yakumuriro atuzana mu matara atugaburira mata atubuza kwifata ku matama yadukuye mu nsangano atukiza inzagwa atuzana mu nzandiko yadukuye mu mubabaro aduha umubare none dufite umubano uwo rero ndimo mvuga muri uyu mugoroba afite imbaraga zirinda ibyo yazuye mumumpera amashyi yumvikana afite reka tubitaramireho afite imbaraga zirinda ibyo kambarebe mu maso menye ko byinjiye afite imbaraga zirinda ibyo wowe urajye uvuga ngo yazuye afite imbaraga zirinda ibyo afite imbaraga zibesha aho yaremenye afite imbaraga yavuze amagambo abiri gusa aravuga ngo Lazaro sohoka yakoresheje abiri impamvu yavuze ngo Lazaro sohoka iyo avuga ngo abapfuye musohoke bose bari gusohoka arapresiza avuga Lazaro uwo yazuye mu izina bazakora inama ariko Yesu yararangije kuvuga izina rye niyo mpamvu inama zabo zizapfa ubusa uwo yazuye amuzi izina yaranabivuze ngo Lazaro sohoka bisobanuye ko uko yitwa ubwo rero bazamwigaho noneho bandike nanone izina rye bandike ngo kwica Lazaro ariko bibeshyeye ku kintu gikomeye izina rye ryavuzwe mbere na Yesu uvuga ngo azutse uwamuvuze mbere ari Yesu bisobanuye ko abatambyi nta bushobozi bamufiteho kuko uwamuzuye azi icyo amuzuriye mwaba mubyumvise ngaho niba mubyumvise musubiremo numve ubu murabyumvise je tout fort uwo yazuye azi icyo bisobanuye ko utamwica icyo yazuriwe kidakozwe azi icyo kitagezweho nari nanabibabwiye reka nkibabwire icyo yamuzuriye noneho ndabivuga yamuzuriye kugira ngo abazamureba bakizwe haleluya noneho mwivugishe ngo icyo yamuzuriye kizagerwaho arakizi none mwege ngo kwica Lazaro uramwica se waramuzuye ikindi uramwica se icyo yazuriwe urakizi uramwica se kubera ko uwamuzuye yananiwe afite imbaraga zirinda ibyo yazuye uramwica se ese ubundi uramwica wunguka iki ese ubundi umwishe kongera akamuzura iki nababaje ni uko iyo nama irimo ikorwa n'abatambyi ubuna niyo ikorwa n'abasirikare bo kwa Pilato aba bantu bata umwanya aho kujya mu nshingano zabo bakajya kwica Lazaro bazamushobora ubundi nagira ngo mbabwire ko abo Yesu yazuye barashinganye mubaze ibyanditswe itorero rirashinganye mubaze ibyanditswe abera barashinganye Pawulo yandikiye Timoteyo umuhungu we mu mwuka
aramubwira ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, nta nubwo ruhengamye ntiruzanahengama. Arangije aravuga ngo kandi urufatiro ubwo ruhagaze rwanditseho ngo Uwiteka si abe. Noneho mubazi nyiri torero ubwe yaravuze ngo naha amarembo y'ikuzimu yahaguruka yose akazira icyarimwe ntabwo ashobora gushobora itorero. Nuvuga ngo uwarishinze yararishimangiye ku buryo ritanyeganyega. Niba muzi ubwenge mukunde Yesu azi icyo yamuzuriye kizagerwaho. Kizagira gute? Kizagerwaho. Kwica Lazaro. Kwica Lazaro. Ese umuntu mwegeranye urabona ari umuntu mwaganira ukamuha igitekerezo? Urabona mwavugana? Mumbarize ngo nyumvira kweri. Kwica Lazaro. Nyumvira pe. Hari ibintu biba bishekeje. Hari ibintu biba biteye agahinda. Hari ibintu biba wakumva ukumirwa. Kwica Lazaro. Ibazi. Koko. Kwica Lazaro. Mumbwiye ngo nyumvira. Ese ko ndeba atakwitaho mumbwiye uti nyumvira. Nyumvira icyo kitekerezo. Mbega nimuza kugenda mutega n'abamotari muza kwishyura n'umuntu uhari ifuti umubwira uti nyumvira. Imisine imbaraga zamuzuye zizana murinda. Kweri umuntu ntabwo uko yahamagawe ntabyuze, uko yaje ntabyuze. Urabijyamo bivemo koko ibya Lazaro uzabishobora uti? Reka mbabwire, Yesu ntiyigeze atinda kujya kwa Lazaro. Mwese muvuge ngo yahagereye igihe. Ntatinda azahageze. Yaje ku munsi wa kangahe? Wa kane. Niba mujya mukora amateraniro y'abapantekote, ubundi amateraniro y'abapantekote abamo gukora ku mwuka wera. Nari mvuze ngo yahagereye igihe. Yaje ku munsi wa kane yabiteguye. Icyo ashaka gukora kizi. Nicyo ashaka kuvuguruza kizi. Nicyo ashaka kurema akizi. None se mbere gato yari yazuye wa mwana wa yari.
ninde warebye ka gakobwa ka Yayiro ngo akizwe? Uzuko bavuze, baravuze ngo kari katarafa, ngo yaratarahwana, ngo uriya ngo nta mbaraga ngo afite zo kuzura. Arangije ati kwa Lazaro, iri ari amagambo bavuze kwa Yayiro niho nzayavugururiza. Yesu azahana azavugururiza ibintu bye bacuritse. Ubara kwiteze, azagukorera igitangaza gituma bakizwa. Ntuvuge ngo yaratinze, kwanzuye muri iri teraniro ko azagize, azahageze. Vuga ngo azahageze. Ibintu byo kuvuga ngo yaratinze mu byivanemo. Ushobora no kubyara hashize imyaka itanu, ntabwo watinze kubyara, wabyaye hageze. Nushaka uzabyara hashize imyaka cumi n'ine, ntazagira umuntu uvuga ngo yabyaye atinze. Mubwira uti ntuzansire mu bintu. Hari abantu babona umuntu ataba watinze bakiha kubiha amazina bishakiye. Uzamubwira uti gasopo, twabyaye hageze. Haleluya. Ntabwo nabonye inzu bitinze, nabonye inzu hageze. Cyo kuvuga ngo nakodesheje inzu umunani eshanu, nakuvire mu idosi bajya mu byabo. Nta gutinda guhari. Noneho rero muze no gusenga, mubwira Imana muti ntabwo urakererwa, ahubwo turindira isaha yawe. Haleluya. No mu masengesho muze gusenga museka. Ntagira umuntu uzana amarira mu nzu y'Imana hano. Musenga museka, usenga uvuga uti Uwiteka ntegereje isaha yawe. Ki kandi hazagera ejo bundi, nta bwoba burimo, wenda uzantabara mu 2080 nta kibazo. Hazaba izaba yatinze. Hazaba hatinze diyako? Hazaba yatinze? Musubize ngo hazaba hageze. Ejo bundi tuzataha urusengero hano Kacyiru, tuzaba twaratinze kurwubaka. Hazaba saha y'Imana. Ni mushiki we nabisomye hariya, ni wowe wabyivugiye. Hari uvuga ati yuba hano, musaza wanjye ntaba yapfuye. Yesu akamureba ati nawe kandi ntazi ko nari mpari. Ndikubwira umukobwa ndamugira ntikwiri. Kugeza yavuze ati sinanakwiha ntiyangirije, turi yara mu kirorero, sinakwiha ntiyangirije ngo niwizera. Nkakubwira ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nk'ayo magambo urimo urayazana uti ti oya, arembye iyuza. Iyuza ubora mubujije gupfa. Aho abantu bazi ko afite imbaraga zibuza abantu gupfa, ntibazi ko afite n'imbaraga zisura ibyapfuye. Muri iri teraniro n'ibyapfuye abizure. Ntabwo Yesu afite imbaraga zibibuza gupfa, bishobora no gufeba azabizura. Kubera icyo azabizura ni ukugira ngo babirebe. None se murumva atari harimo inyungu? Niho harimo inyungu. Ega nabibonye. None se gukijije malaria bingana niyo gukije diabete? Iyo gukijije se wari muri koma bingana niyo urwaye umutwe? Iyuba hano atariko ubundi mari ubundi mwamushyize ntiwanatabaye none ubuje gutabara anuka ntiwatabaye none ngo aho twamushyize ati ngwino tugende
Bo baragenda. Aho Yesu agiye gukora ikintu. Ngo yaratinze. Ati mwundi mwamushyize ko ngwino tugenda nyine ubwo nyine utabare nyine inyo kwa nuka se. Niryo jambo yashakaga ngo wewe Marita ubanze ubivugwe kwa nuka. Ngiye kubibabwira. Yesu yazuye Lazaro atanuka. Mushiki we niwe wivugiye ngo aranuka. Si mushiki we. Uzi ko ari n'igihe na mushiki wawe atakwegera ngo uranuka. Mushiki wawe niwe wabyivugiye. Uyu ni umunsi wa kane ubu kuko turagenda bitanga iki kwa nuka tangije ati nyine ndabizi ibyo ahubwo mukureho igitare ibyo mushobora muzabikora ibyo mudashobora mureke Yesu azabikore Yesu ntago biriya bitare azabijyaho muzagikureho icyo bisobanuye biragusaba kwizera Yesu agakora mwikirize cyane muti amen bagikuraho arangije ravuga ngo Lazaro sohok amagambo abiri wa muntu mwegeranye ni umuturanyi mwiza ngo mumere igitekerezo mumbwire ngo yakoresheje amagambo abiri nangahe angahe amen amagambo angahe yakoresheje amagambo angahe abiri biremera muri iteraniro umubwiye ngo uvuga abiri kandi noneho reka mbabwire ahantu yahera ahere ku izina ryawe ahere ku izina ryawe hanyuma avuga ikindi haleluya noneho abagambanyi n'abashaka kwica bazavuga izina ryawe Yesu yarivuze mbere bazavuga izina ryawe Yesu yarivuze mbere kuko iyo arivuze ashyiramo n'uburinzi iyo arivuze ashyiramo na protection divine ashyiramo imbaraga zirinda kandi Yesu ntago ayobewe amazina yabo yazuye amagambo angahe abiri nari mbagira inama ngo muramubwira ahere kuri he ahere ku izina ryawe noneho bazajye gukora isindi nama basanga Yesu yarivuze mbere ryaravuga umwami utajya uvugira izina ubusa abanza arivuge maze ba bagabo b'amakanzu bazicare barisubiremo turebe tuzarebe ariko sinzi umuntu uri inyuma hariya ushaka amagambo abiri nayobewe ahantu yicaye nimba ndarunguruka avuga amagambo angahe amen amen avuga angahe namubonye vuga amagambo angahe kandi ahere kuri he ku izina izina ryawe abanza ryature narangiza agira ikindi avuga izina abanza rivuge noneho ibindi bizavuga izina ryawe abandi bazataramire ku izina ryawe Yesu yarivuze bwa mbere mumere Yesu amashyi izina ryacu amazina yacu agiye kuyashingana muri uyu mugoroba amazina yacu Yesu ayashingane basicare bakora inama yo kuroga no kugambana no kukwica basanga Yesu izina ryo rivuze mbere ariko barashakira iki kwica ubukwe bwawe kuko barabwica barabijyamo
yarabizuye koko kubera icyo abantu bashaka ibintu byo kuroga wowe uraroga umwana ijuru ryashyizeho urashaka iki iyo ngengo y'imari yo kujya kwica Lazaro izafubusa ranuka ranuka se Yesu mugende mubaze Lazaro yazutse anuka mbibabwire se ijwi rya Yesu ryirukana umunuko ryirukana inyo ryirukana amagufwa yamunzwe nabisomye yamuzuye afite imbaraga zigenza hari ubwo muzatangira kumwigisha kugenda cyangwa yazutse agenda none se urumva Yesu azazura ibintu binanirwe kugenda ibyo azazura azabiha n'imbaraga zituma bikora niba business yawe agiye kuyizura izanakura hari ibintu byapfuye hari ibintu bitarifite ubuzima butuvugana ariko Yesu avuge gusa birazuka kandi nibizuka ntabwo bazabyica azabirinda azagira ate mumufashe gufashwa nashakarire none se hari icyo amen amen none se mwabikora wiki kuko umwami ni wubizura iyo rero wumvise abihaye ubuzima urafashwa none se wagira uti ese jyewe nareka guseka ngo atabikize Haleluya! Amen. Jewe sinshobora kuvuga uyu mwami jewe nkaseka nabayikize. Abizura bitanuka. Abizura bigenda. Abizura bifite ubuzima. Haleluya! Amen. Abishiraho bikabaho. Arabirema bikabaho. Abije icyerekezo. Mu muhamburi. Uziko abantu bashingura bahambiriye kubabwira ati nk'umwe mwamuhambiraga mushaka iki ibyo mwakoze rero mu muhamburi yereka azabategeka ibyo bakoze bidakwiye bazabisubiza mu murongo haleluya ibyo bitambaro birimo bimubuza kugenda mu muhambure kuko yakuzuye arara kuvugira okay ibyo ngiye gufashwa numva iya kuzuye arakuvugira aragusambega agukorera service iya kuzuye ntabwo wowe uzuka ngujye kwisabira ngo baze baguhambure ba Marita ya umwami kuzuye azagusabira service Oya mube nk'abareba Yesu yicaye imbere y'Imana ari kumwe na Gaburiyeli n'abamarayika bose kavuga ati mwene data wa mwana wanjye mperuka kusura munamugaburiri kwa oda erega nige wabisaba wowe bagatinda kubikora ariko reka ukuzuye abikuvugire ati ni mu muhambure ubwo se bavuga ngo yihambure uragira ngo se Lazaro azusa adafite imbaraga zakwihambura ariko Yesu agomba no kumuha keya agomba no kumuvugira kuba guhambiriye ibintu baguhambiriye by'ibitambaro by'umweru umwami Yesu azababwira bihambure mu muhambure kindi kandi afite imbaraga mureke yigendere kuko ngenda ashaka ko bamureba Uwe nga wale barazaro aji Betania muri santre.
yari muyitambukira no kugira ngo cyago aramutse yagacye no osokete muti kure barasaro ti lasaro yita bashaka iki ti lasaro ati mubana abana muje kure barasaro tagese tacyanga lasaro ari heti yususe bamureba haleluya we bamureba bakagira gute bagakizwa mane ku igukorera ikintu kizatuma bakizwa bakirebe babona amateraniro yabo atabamo ibitangaza babona ashizemo abantu babona abantu bose bakiriye Yesu batambye bo niko kwicara bati twicara Lazaro twamaze gufata umwanzuro muri iki giterane ko Lazaro batazamushobora kubera ko imbaraga muzuye ziracyahari imbaraga za kurinzi mu gihe wahigwaga ziracyahari imbaraga za kubeshesheho masasa kakunyura hangaha bigafata insina ukagira ngo urapfuye ziracyahari haleluya imbaraga zatumye ubyara uriya mwana wa gatatu zizatuma ubyara n'uwa kane ubwo rero kuvuga ngo azarya iki sibo ko barya ku mwana ngo byaye wa gatanu ngo azigate buko bigase imbaraga zimuremye zitumye avuka zizanatuma abaho mu mera Imana icyubahiro haleluya we nari nzi ko namwe muvuga we haleluya we haleluya iyo shizo powe na wishyiraho nakurura ugakurura haleluya haleluya witaba uko navuze abifite impamvu yabyo icyo ndimo shimangira mu kimenye munakimenye mukanya nitunasenga mu kimenye muze gusenga muvuga ngo imbaraga zazuye Lazaro zizana murinda icyo kintu icyo kintu kisengere muri umugoroba rapfa mwebwe abatambyi mwebwe mushobora kuvuguruza umuzuko ntibibaho muzajya kumufata i Betaniya ahita yigira i Yerusalemu nimujya i Yerusalemu kumufata ahita yigira kuri Rayono nimujya i Rayono ahita yigarukira i Betaniya nimujya kumufata nimugoroba musange yibereye mu materaniro nimujya kumufata musange ari mu isoko mutinye rubanda umva ntimuzamushobora abijuru ryazuye rirabahagararaho ntabyo bazashobora mbivugiye kuri uru ruhimbi ngiye hano hejuru munsi y'umusaraba ntabyo bazashobora ntabyo bazashobora nibashaka bazajye Somalia gushaka ibirozi nibashaka bazajye Tanzania niba umwami Yesu yararangije kukwaturaho ijambo ntabwo bazabivuguruza ntabyo bazashobora birashimangiye uwabambwiye ku musaraba afite imbaraga ubu tuvugana ariho haleluya ijambo rye ni irya mbere bo baje bakererewe bize kuri Lazaro yaramuvuzeho mbere habyo bazashobora bagombye gukora inama
mbagiriye inama uwari kungeza mu giterane bari abagabo barimo bari abatambye nari kubabwira ngo mwige ukuntu mwabishuti na Lazaro. Okay, ngo bari kwiga kuki? Ubishuti na Lazaro. Ubundi nicyo bagombye kwigaho. Ariko byo kuvuga kumwica byo. Ati nibazabishora. Nubwo n'umuntu w'umunyamasezerano ntuzamurwanye nari gato. Aho guzasha kukuntu mwaba ishuti. Kugira ngo Imana ye ikutunge. Kugira ngo amasezerano ye musangire. Kuko Imana yiguhaye iguha binini. Shaka nk'umugabo nka Aburahamu gukundana nawe n'ukurya. Kuko Imana yaramuhaye. Ejo bundi muhi kibanza Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo ahugeze amaso. Urumva uwo muntu. Tawugeze amaso ndahaguhaye. None urabura kuba inshuti nayo ngo gukatire. Aho kava ngo wahe urwanya Aburahamu wowe. Urarwana Yosefu wowe. Yosefu wowe. Yosefu ushaka ubushuti nawe. Amen. Kuko ni ishami ry'igiti ryera cyane. Amen. Kuri we niho imigisha yose iri. Amen. Cyo kuvuga rero ngo wamushyiraho idosiye ngo wamwicisha ntibibaho. Ntibibaho kuko Imana yamuhaye igikundiro n'igitinyiro kandi umugambi w'Imana ntabwo ujya uyoba. Shakisha inshuti n'abantu ijuru ryatabaye. Nubu n'umuntu w'Imana mubwira uti twikundaniye ibyo gushaka kumwanga no kumwicisha ubivemo. Noneho dufata imyanzuro nanjye nanzuri mubwira uti ibintu byose urimo bivemo twikundanire mbe gushakisha twikundanire mbega dukora iyo proje. Haleluya! Iyo proje bari yo twubaka, sibyo? Abari yo twubaka kubera yuko gukundana mugusha bizababeshaho. Ariko uvuga ngo murwanye ngo umugwe. Ibyo nibigezweho. Kigezweho ni ugufatanya. Amena. Haleluya! Iyo nza kubaji nari kubabwira ati niba Yesu yaramuzuye kumwica mubivemo mushaka ubushuti nawe. Ko nimuzamushobora kuko imbaraga zamuzuye zizamurinda. Uwo ni umwanzuro. Uwo mwanzuro turawufashe. Kwangana tubivemo twikundanire. Kanibwirire pasiteri. Twikundanire. Sibyo. Twikundanire. Ubundi uzareba ibintu bivamo. No abantu nibakubaza bati tubanye dute uzababwire ngo turikundanira. Mwegeze mubanye mute. Haleluya! Uwo mukristo uwo muririmbyi mubanye mute gihita usubiza ngo turikundanira. Icyo gisubizo gihita cirukana abadayimoni. Haleluya! Kumwica kumugambanira kumwanga ntago bikigezweho. Kigezweho nuko abanyamasezerano bakundwa. Haleluya. Tese mwagiye Kacyiru kugira guti turikundanira. Nimushaka mujye babakira abakunzi bacu. Numvise pasiteri abivuga muri inshuti zacu turabikundira. Ngo nese ngo namwe musenga muri ATPL turikundanira. Jire se namwe mwiseye muri ADPR muti turikundane. Ubwo sazongera hwiki. Hazazana matikuye asange turikundane. Rahata. Hazakubuza kuza asange tugira dute turikundane. Azashaka kuna bateranya asange nibishoboka ahubwo asange turikundane. Ko rero nibyo ngibyo. Uwo ni umuti. Haleluya. Mani shimwe cyane. Mwanyemerera se tugasenga. Mwanyemerera bisure kandi abirinde. Uwo mwanzuro twafuka. Murangiza mute se murafukama murahaguruka mujye mubigenza mute. Muhaguruke rero tumwe. Abisure. Kandi abirinde.
murahumiriza mwese abitorero ntagira umuntu ugira ibindi arangariramo tugiye kumubwira tuti yari ibintu byapfuye turashaka umwami ko abivuga akabizura umuntu uzamura ikiganza ubu nonaha ni umuntu wenyine ushaka gukizwa ari ubwa mbere hari n'igihe waba uri umunyetorero utagigaburo ryera ari ukavuga uti uyu mwanya nanjye ndashaka kumwama mvugaho nanjye nkasaba imbabazi ijuru nkababarirwa niba hari wowe uzamura ikiganza tugusengere ushobora kuba uri umwe cyangwa muri babiri ari ukavuga uti uyu munsi nanjye ndashaka kumwama isura ndashaka ko ahera ku bugingo bwanjye zamura cyane ubundi tugusengere imana ibahereze umugisha ndabona bahari benshi bashaka kwakira agakiza inyuma hari abandi